Ntabwo bafashe intwaro ngo baze kurwanira amasezerano birangirira aho ngaho. Bafashe intwaro bashaka ubutegetsi. Njye ni uko mbibona. Murakoze. Hariya mpise ndasa ku ntego. Natanga ingero zituma njye nemera ko jenoside yakorewe Abatutsi yateguwe. Ibyo Tito avuga, ibyo Tito Rutaremara aravuga, ntabwo mbyemera byose. Ntabwo bafashe intwaro ngo baze kurwanira amasezerano birangirira aho ngaho. Bafashe intwaro bashaka ubutegetsi. Njye ni uko mbibona. Murakoze. Hariya mpise ndasa ku ntego. Natanga ingero zituma njye nemera ko jenoside yakorewe Abatutsi yateguwe. Ibyo Tito avuga, ibyo Tito Rutaremara aravuga, ntabwo mbyemera byose. Ntabwo bafashe intwaro ngo baze kurwanira amasezerano birangirira aho ngaho. Bafashe intwaro bashaka ubutegetsi. Njye ni uko mbibona. Murakoze. Hariya mpise ndasa ku ntego. Natanga ingero zituma njye nemera ko jenoside yakorewe Abatutsi yateguwe. Ibyo Tito avuga, ibyo Tito Rutaremara aravuga, ntabwo mbyemera byose.